Abakunzi bacu mukomere, mukomeze mugubwe neza aho muherereye hose. Iyi ni Rubavu Buy and Sell, tubagezaho amazu agurishwa, akodeshwa, ibibanza bigurishwa, by'umwihariko cyane cyane mu karere ka Rubavu. Dukorera i Rubavu rero, ushaka inzu yo kugura, ushaka ikibanza cyo kugura, cyangwa ushaka inzu ikodeshwa, ama apartment, byose uraduhamagara rwose. Ibibanza by'ubucuruzi byo guturamo, inzu z'ubucuruzi zo guturamo, byose rwose uduhamagare kuri nimero zacu, kandi ukanda ahanditse subscribe kugira ngo ibyo dushyiraho hano ntuzajye ucikwa nabyo, ujye uhita ubibona ako kanya. Uyu munsi rero Rubavu Buy and Sell twabazaniye iyi nzu mubona, ni inzu ebyiri ziri mu gipangu kimwe, nziza cyane, ziri mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rugerero. Rugerero abahazi ubwo bamaze kuhumva, hafi y'ikigo cya Koleji Nyamiramihigo, iyi nzu niho iherereye, aho bita ku Ishwemu, metero 20 uvuye kuri kaburimbo, 20 rwose uvuye kuri kaburimbo, urumva ko ari nk'aho iri kuri kaburimbo, ni parcelle imwe iri imbere igakurikiraho rwose, urumva ko ari ahantu heza. Iyi nzu rero twabazaniye ni inzu ebyiri ziri mu gipangu kimwe, buri nzu ifite ibyumba bine, salon, salle à manger, igikoni cyo mu nzu, toilette ebyiri, zubakishije ibikoresho bikomeye nk'uko mubibona, hanze ni ruriba, imbere ni amatafari ahiye hose hose. Inzu imwe iyi mureba niyo irangiye, irarangiye byose ni ukwinjiramo kuko n'ubundi ituwemo. Ikoneye finissage yose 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 irarangiye, imeze neza. Iyo ya kabiri mubona hepfo niyo itarangiye, nayo ingana n'iyo ngiyo, nayo ni ibyumba bine, salon, salle à manger, cuisine na toilette ebyiri. Irabura amasuku ya nyuma, irabura finissage. Inzu zikomeye rero kuko zubakishije ibikoresho bikomeye kandi bihenze bigezweho, ni amatafari ahiye zose imbere n'inyuma. Iyi yo mwabonye ko ifite n'igipangu cya ruriba, ikibanza ni kinini, metero 20 kuri 30, urumva ko ari inzu nziza cyane. Ni inzu nziza ebyiri, turazigurisha zose ziri mu kibanza kimwe, ziragurishwa miliyoni 60, miliyoni 60 z'amanyarwanda. Uyafite rero waza ukazisura, washima rwose izi nzu ukazegukana. Ibyangombwa birahari, ba nyirazo barahari, wowe rero ushaka kugura ushobora kuhagura ukahatura ukaba muri imwe cyangwa se ugakodesha indi, ushobora kuhagura zombi ukazikodesha, ushobora kuhagura bitewe na gahunda zawe, wazigira n'ama guest house kuko ziri ahantu heza hafi ya kaburimbo kandi parking irahari, umwanya uhagije. Aho ni mu nzu muri iyo irangiye, ni inzu irangiye rwose imeze neza, irakeye, ifite ibyumba bine, salon, salle à manger na cuisine. Izi nzu rero nk'uko twabibabwiye ziherereye mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rugerero, aho bita ku Ishwemu, metero 20 uvuye kuri kaburimbo, urenze gato ikigo cya Koleji Nyamiramihigo. Abahazi ubwo mwamaze kubyumva, mbere yo kugera kuri Maranata ni aha niho inzu ziherereye. Miliyoni 60 z'amanyarwanda. Duhamagare rero batarazigutanga, ziri ku giciro cyiza, twazikatuye ugereranije n'ayo twasabaga mbere. Duhamagare tuhakugeze, uhasure, nushima rwose wishyure. Kugira aha hantu nk'uko babizi, abantu benshi bari kugura Rugerero rwose, ni ahantu heza cyane. Muze mugure izi nzu ebyiri ziri mu gipangu kimwe, zigurishwa zombi miliyoni 60. Imwe irarangiye, indi ntirangiye. Ni ibyumba bine nk'uko nabivuze, n'indi ni ibyumba bine, zijya gusa, zirangana. Ni inzu nziza rero zijyanye n'igihe rwose. Wowe uri mu Rwanda, uri hanze, uri umunyarwanda uri hanze ufite amafaranga yo kugura izi nzu, rwose turabashimiye n'abakomeje kuduhamagara n'abo turangira amazu, tugakorana neza, abo twakoranye barabizi rwose, ibyacu tubikora neza kandi kinyamwuga. Ntabwo turanga amazu afite ibibazo. by'amakimbirane cyangwa iki, tubanza kubireba byose, kandi na mbere yuko wishyura amafaranga turagufasha kugira ngo turebe ko ibintu bimeze neza bisobanutse. Hano rero ibyo dushyira hano tuba tubyizeye 100%, wowe utanga amafaranga yawe rwose nta kibazo na kimwe, ukuza ukazigeraho ugashima, ba nyirazo baba bahari rwose, murahabasanga mukumvikana, washima ukishyura, mukajya mu mategeko bakagukorera mutation, inzu bakayiguha. Muze rero muduhamagare kuri nimero zacu, mushobora no kutwandikira kuri WhatsApp cyangwa mukadusanga i Rubavu aho dukorera rwose, ukaduhamagara turakurangira cyangwa se tukakujyana kuri izi nzu uba washimye. Mukande rero subscribe, muduhe ibitekerezo muri comment, munasharinga, ariko wowe wifuza kugura inzu, ikibanza, rwose iyi nzu iri mu kibanza kinini kandi ahantu heza, ntigucikwe. Aho ni inyuma y'igipangu, urabona ko ari igipangu gisobanutse kandi gikomeye kandi kijyanye n'igihe, urabona ko ari igipangu cyiza cyane. Abaturanyi urabona ko ari ahantu heza hari kubakwa amazu meza, nawe rwose ufite gahunda yo kugura inzu mu karere ka Rubavu, mu mujyi wa Rubavu, rwose nagushishikariza kuza ugasura iyi nzu, ni nziza cyane. Nawe ufite inzu nk'iyi ushaka kugurisha cyangwa iyindi iyo ari yo yose cyangwa ikibanza, uduhamagare kuri nimero, nawe tugufashe kubona abakiriya rwose. Turabashimiye rero abakunzi bacu n'abo twakoranye mwese, mukomeze mugubwe neza, tubifuriza amahoro n'amafaranga n'ubuzima bwiza, mukomeze mugubwe neza, murakoze cyane, ciao, turi kumwe.